Icyo bado rero ah nuvuga ngo twatembereye tugeze ahangaha n'ingarama n'ingarama tugeze twageze ingarama none se ngende kubona ahangaha urugose n'urutare urugose n'urutare sinzi niba rano ku rutare hano niko ho ku rutare rwa ngarama reka tubaze umuturage wa hano hafi atubwire ahangaha niho ku rutare rwa ngarama murakoze cyane ahangaha ni ku rutare rwa ngarama hano mu karere ka Gatsibo murenge wa ngarama kagari ka ngarama none se ngewe mpagaze hano hose ndi kubona urugose n'urutare undumva nishimye kabeza nangaha bigarukira se oya uko bibona ruhera ahangaha ugatambika hirya hari ibindi bintu uraza kubona nk'ibirenge nk'imbwa za rwanzano zabaga ehese kandi ni hano imbere gatoya turaza kwagera ndetse urabona n'ahantu hari ingoma bigaragaza ko hari ibimenyetso by'uko uwo ruganzu kuko yahabaye nyine turagenda twigira imbere urabibona ariko utangira ahangaha nyine turagira imbere urabibona none se tukubonye urimo wisomera akayoga cyangwa inaha ibwami hari akantu baba bakubikiye murakoze ahantu ni ahantu heza nk'uko ubibona nawe uhageze ni ahantu ushobora kwicara waba ufite akantu kawe agashyira nk'uko ubibona ukicara ugafata harimo agaki hano ntagashyira ntagashyira reka twumve nta kibazo yumva nta kibazo hano niko bimeze hano nibwo buzima tubayemo ntagashyira akahano ngarama ni ukuvuga ngo hano ari bagenzi bacu tuhasanze reka turebera ni ukuvuga ngo tuhasanze abaturage hano namwe mwese tubasanze mwaje gusura urutare rwa ngarama nitwa njyewe munyakazi yusufu bakunda kunyita mukunda abantu ku rutare rero aha niho ku rutare noneho haruguru akubita iki urusiga ariko hano hano mukunda kuba mwizihiwe reka turebe umukobwa uyu mukobwa se ufite akaritiro aka karitiro karimwikira karimo umusururu reka dukomeze rero dutembereze ku rutare rwa ngarama aho hose ubu turi mu karere ka Gatsibo umurenge ni nguki umurenge ni ngarama aka kare ni akahera aka kare nako ni akangarama none se amatsiko nabanje kugira bantu banjye iyo urebe hariya hakurya sinzi niba abadukurikiye bari kuyibona neza hari ahantu hari umusozi wumye utandukanye n'indi misozi buretse gato uriya musozi abadukurikiye bari kuwubona hanyuma barebera no ku yindi misozi iri hariya hanyuma ngewe ndimo ndabona umusozi hano wumye uyu musozi uyu nguyu wumye mutubwire bimeze bite n'uwari urutare n'uwari urutare ngo ni manga ni imwe mu misozi igeze hariya hakurya ubona ni impande y'akarere ka Gicumbi ni impande y'akarere ka Gicumbi yego amajyaruguru y'u Rwanda ariko njyewe nzi ko turi mu burasirazuba turi mu burasirazuba ariko ahantu ni mu burasirazuba ubona ariko hakurya gatoya hariya hakurya y'akarere ka Gicumbi ndetse ngo ni ikikwereka ko ugiye kugera mu ntara y'amajyaruguru mbega uriya musozi se uri mu rwego uri mu rugabano rw'akarere ka nyine iyo urebye umusozi hakurya yawo none ni ukubera ikiwumye kuriya ukunda kugira ikibazo cyo gushya urabona nka buriya kureba wenda ubashe kubona neza urabona ko ari ahantu hameze nk'ahahiye ukunda kugira ikibazo cy'amenshi yose igihe cy'amenshi hakunda gushya haba hahiye ajya hashya ko hakunda gushya nimba hashya ku bw'ubushake cyangwa sinzi uzambona hari gushya urabona harazimye nta kintu noneho rero watubwiye ngo hari ahantu ngo turagera ngo tukabona ngo ibindi bimenyetso ngo bya ngarama ubu twe turi ku rutare twanamaze iki kigega hano habamo ibiki njye ndikubona ari ikigega ni mu ngarama hihishe kandi isa no kwihangara batangiye kuhakora nyine neza kugira ngo tujye tuhasura dutanze amafaranga gusa haje kugira ikibazo cy'imikorere mike ntabwo haje gutunganya hirya gatoya uraza kuhabona batangiye kubaka pisine n'ibindi bikorwa hirya heza ariho batangiye kubaka ndi kubona inama mwizihiwe hano ndi kubona undi mukobwa sinzi ibintu ari kunywa mu gikombe uba kwita nde muvandi nitwa diane
hano tugusanze mu karere ka Gatsibo ni usanzwe uvuka nanjye naje kureba urutare gutya nawe waje kureba urutare nari mfite amatsiko nawe tugusanze ariko imara gashera nagashera inaha abanza ariko inaha abanza agashera mukemera cyane reka dukomeze tugere turebe n'ibiri kubera hano hirya mu karere ka Gatsibo umurenge wa Ngarama twasanze abaturage reka dukomeze tugenda ikigari kirenge ujye utwereka nyirizina kwanga uyu musore kari kuki arimo araducika dore bagiye utwereka ikirenge ni ifi yabasanye n'umugabo wabaga hari kujya guta wabugirwa ngo mukore reka turebe neza ibyo nini oya iri ni nahanga habihagaze aba reka tereka badukurikiye neza aha tagira nuza kwibeshya kuko ibi bintu ni amateka n'abandi bazayibona uhagurutse mu gato uru ni ukuvuga ngo uru ni urutare iki ni ikirenge naha muri kubibona neza abadukurikiye katari twe tubiciye sinzi nawe uri kutubona neza hano hari izuba ryinshi cyane ntabwo ngende kubireba naha naho wenda ndaza kubafatira ifoto kujya ndayibereka neza ni ukuvuga ngo iki ni ikirenge yarahagazemo iri ni izi hanyuma ahangaha ni akatsi naka nino ehe kameramani waza nkurikiye ngo nijya kumfasha nanjye mpagararemo ndebe ukuntu bimeze kugira ngo badukurikiye babirebe neza sinzi niba watwerekezaho ni ukuvuga ngo ikirenge ni hano niho yashyize ino arangiza agira gutya ubwo bigaragara ko yafuye n'umuheto gutya yarasaga hariya hakurya hasa naho ntiyasaza uteganya n'ubundi nyirizina na wa wundi twabonaga wundi ubwo ni mangana ni mangana mangana ni ku musozi wa mangana turacyakomeza rero ko dukomeza dusura n'urutara rwa Ngarama n'abariya bose baba baje kuwusura iriba ry'imbwa ze ni irihe byose noneho biri ku rutare none se runo rutare rwari ruhari imbere Ngarama kihaba n'ubundi rwari ruhari iri ni iriba mbere hakundaga kuba hari amazi niho hatutumbaga amazi yabaga mu buzima bwiza ndetse n'ahari hirya muraza kubona ahantu hari n'ingoma reka buriya yakundaga kugira n'ingoma se kandi n'ingoma muraza kuzibona noneho zikoma mubona ko ari ingoma ni bimwe mu bigize urutare rwa turacyarusura dukomeza tugira natwe turaba nawe uri umushyitsi watembereye ku rutare rwanda amazina bakwita nde banyita Diane Uwase nawe bakwise Uwase Diane Uwase Diane yego n'urutare turiho yego reka dukomeze dutembere rero turi kumwe n'abantu batandukanye turi kumwe cyane cyane nk'abantu bamenyereye inaha Ngarama nibo bashobora kudutembereza bakatwereka neza bakaba batubwira ngo ahantu ni hehe na hehe ariko buri kumwe n'umusore uhaga nabi ngo bamwita ngo mukunda abantu ariko ahaga nabi dore ahantu ajugunya akajerekani ako kajerekani karimo iki akajerekani karimo ubushera ako nanjye mwamuye kugashera nkasoma ahora nanjye reka nsomeho ku bushera bwa hano Ngarama twumve ko butandukanye n'ubw'i Kigali abakecuru b'inzobere mu kwenga agashera ari nabo baba bariya tuba tubona bafite umutaka hariya sindira aho dukurikiye bari kubireba neza turacyakomeje ariko mutuvugane disi inzara imeze nabi mutuvugane izuba ryaracanye ukuri rwose mutuvugane n'amasaka yarumye amasaka ntabwo kera sinangaramara kada none ubu ni iki kera abanyamujyi bakajya bayabura
asigariye aho ngaho. Kuri rwa rutare twari turiho nubundi uru rutare nubundi urimo rakubita ingoma ikavuga. Gena nzi ko rakweka ingoma zisanzwe za Kinyarwanda ariko ndi kubona birenze ibyo twari ibyo twakekaga. Mfasha gato. Mfasha kino gicuma. Reka mfashe. Akaniye ke wacu gamwa. Reka akaniye ke wacu. Bretse. Bretse manza nereke abantu badukurikiye. Nereke. Batagena ngo ngiye mbandi no kubabeshya. Muze tubaye badi. Kugira na kakanya. Anga kiza hachi. Bretse. Nukuvuga ngo ndi kwerekana sinzi niba ndabasha kugira iyi kamera nyina yarankundi bishaka kunyerekana ngiye nyine. Okay. Dore umuhungu uri kuvuza iyo ngoma uramubonye gatoya. Mutangiye kumubona uri gukubita ku rutare rukavuga ngo ni ingoma ya ngarama nta kibazo bura birashoboka rwose sinzi niba abadukurikiye bari kuyibona neza urimo urakubita ku rutare rungana gutya rukavuga ariko ngiye ndi kugira ngo cyataba ari imizi musha nanjye reka nze ngo bitonu aba dukurikiye muri kureba neza nanjye reka kubitwa ne sunguhe aba dukurikiye kubona neza ako se ibintu bibaho we karaga kurutare rwangarama ibi bintu ni byiza bidasanzwe by'u Rwanda nkuko duhora tubwira abanyamahanga ngo bazasura u Rwanda nta naho hari iyindi ngoma ariko uru rutare rero ruratangaje ariko ibintu bya kera byose hari igihe umuntu ajya abigeraho akajya agira ngo sinzi ikindi kintu byajyaga bigenderaho ubu ni gute ukubita ku rutare rukavuga gutya ingoma we urumva ukuntu uri kuvuga nk'ingoma bisanzwe ni ukuvuga ngo uwashaka akandi kantu kakubita nk'uko iryo buye rikubita ndetse ubwo ngo uvugisha ukuri uru rutare barumenye basanga amekemo imbere warahavukiye hano ngaho iwanyu mutuye ahagana he hano ni munsinzi hano hepfo gatoya ni hepfo gatoya abazi muri ngarama munsinzi hano hepfo mututare gatoya wenda niba bamukiye abadukurikiye babiri bo bambona hari umunsi wenda
ariko cyo barabangaramo nagiye ahantu henshi natembera ahantu henshi nabatembereza ahantu henshi murabizi ariko yaba mu mahanga nigeze mbereka murebe no kuri YouTube channel yanjye ni Fast Up Vlogs urama video yose nane yose nigeze mbatembereza nta hantu nigeze nsanga ahantu hari ibintu karemano bimeze nka bino no kuvuga ngo nahandi hantu nigeze ngera hari urutare kuburyo nakubita urwo rutare rukaba rwavuga usibye no rutare rwa Ngarama kuritare rwanda batwagiyeyo niba abadukurikije mushaka nazana abasubizayo ikindi gihe hanyuma iyi kamera yanjye nayo rerera irandaburiza hanyuma niba hari abantu natembereje kuritare rwanda ba wenda nzabasubizayo mwagire mu harebe ariko nahandi hano nigeze ngera ngo nkubite ingoma kuritare ruvuge naho nokuvuga ngo nanaberetse nahantu ngo Ngarama singa gifini ntoza arimo arafora imiheta arasana saruhara rwa nkoboko bo niwe rwa yego turacyakomeje rero reka wenda ndageraho nsoreza ino video kuko reka manze mbafotore no rutare neza umuntu uri kwifata selfie hanyuma murebe no rutare nubanga uruhire aha asi kamera kuki iti impointinga yego aho se urundi rwose ni urutare uru muri kubona ni urutare duhagazeho ruragenda rukazenguruka ruzenguruka n'ahandi hose twaciye rwose ni urutare uri kubereka iki uri kubereka iki aba bose ni abo twazanye gusura runo rutare rwa Ngarama nibyo warukitubwira uko nakomeje mbabwira nagira ngo mbereke nyine Ngarama Ngarama ku ino santere y'umujyi wa Ngarama kuko niwe twasanze njye Ngarama hano Ngarama rwose ndahazi kuko naravukiye dore ibi byose byahaje mare hano hari amashyamba hano twari dutuyemo turi abantu batatu hano mwateye muri abantu batatu hano munsi ndi mudugudu munsi hari abantu bakeya nuko none abantu bari kugenda bahatura iyo se ndi kubona n'imihanda ishobora kuba ituruka i Kigali natwe niyo twaciyemo ok mushobora kuba ariyo mwaciyemo kuko niyo mwaciyemo buriya mwaciye Gicumbi bari gukora kaburimbo igera mu mujyi wa Byumba ujye mu Rukomo hano ni mu santere Ngarama imodoka zigaparika zigiye Nyagatare n'izigiye i Byumba mu Rukomo ni umujyi wa Ngarama ni santere wose ni umujyi wa Ngarama ahantu heza cyane n'ahantu buri muntu wese yakifuza kuba gusa uretse ko imikorere yahari iri hasi ariko buri muntu wese yakifuza kuhaba pe ese nka buriya uteze motive hano igera Ngarama yaguca nkangahe nako igera Igicumbi ubundi mbere yari mu bitandatu bitandatu byose ni bitandatu kuko abamotari bo mu ntara nyine birumvikana barahenda kuko abaragaruka ubusa abaragaruka biragoye kongera kubona umugenzi wo mu bitandatu nta wabona niyo mpamvu kuyatinda urama bitandatu nanjye ngo twarenze kugaruka nanjye nshoboye cyangwa niba utabishaka wakabwira ati fata bisi uguce icyatanu kugezeyo ni igihumbi na magana atanu kugerayo iyo mpamvu magana atanu kugeza ibyo ikakugeza ibyuma mu mujyi rwose ukagenda yidagadura nta kibazo turahoze ni nama hakurya iyo ngiyo ahari ahakurya namwe nyine nawe muragenda mwihera ijisho namwe nk'abanyamaguru nawe mwahatembere muragenda mwihera ijisho muri hino aho ubundi rwose Ngarama ni ahantu heza cyane urakoze cyane wadufashije gutembera muraza kugerageza muri ifoto zo gufoto mugenda mwereka abanyakigali mubereka ahantu mwatembere mufoto zara hepfo ari ahirya hose mwifotoze rwose rwose ntimuzagenda hano Ngarama nyine urakoze cyane hajya wigeze gukomoza ku kuntu ngo hari ukuntu bigeze gushyiraho ngo uburyo bwo kuza gusura abantu hano Ngarama ku runo rutare rwa Ngarama binagerageza turimo turabona ahantu batangiye kubaka ibintu by'ibigega sinzi abadukurikiye ari kubibona watubwira ngo ukuntu ngo byari byagenze n'ukuntu babyifuzaga n'aho bigeze murakoze mu mwaka ndumva nari kubibuka neza ko ni muri 2026 guhera 2016 muri iyo myaka ko ari ine ntabwo byibuka neza ahangaha baje kugerageza kubaka ahangaha bashyira korotire ndetse hari ahijya bashatse kuhashyira pisine ndetse urabona n'ibigega by'amazi gusa iki kigega cyo cyahoze kuva kera
ikigega cyose cyo kigega cyagaburiraga mu gihe cy'ikigera amazi aturuka bita za gihengeri iki kigega abadukuriki bari kubona icyo ngicyo bari kubona wabereka bishoboka bakibonye yaje kubaho bimara igihe gito nange nazi ariko waje igihe kintu cyitwa kwishyuza bari batangiye kwishyuza barakorotiraga batangiye gukora ibikorwa bikomeye cyane hano ndetse muraza kubona n'utuzu twubatse hariya niba birashoboka bari kutubona tugiye dusenye utundi tumeze nk'utubingaro wanyweramo akantu natwo baradusenye noneho batangiye kwishyuza amafaranga bishyuzaga amafaranga 500 ndakeka nimba nibuka neza nimba nabo bakurikirana ikiganiro nabo wenda aho nibeshye nabo bankosora nta kibazo noneho bahera nyine batangira kwishyuza batangire kuranga batangira kuri 500 ariko ibikorwa byo gukomeza kubaka no kwashyira ibintu byiza nuko birahagarara guhemeza mirongo sinzi ikintu yabaye nuko usanze rumeze gutya ariko by'ukuri habaga ishyamba utare rubona nuko bakoze amasuku n'ubundi habaga mu tuntu dushyamba bigeze kwaca habaga inzoka nzwi cyane ahangaha habaga inzoka waracaga nta kintu yawutwaraga ariko habaga inzoka n'abantu basenga cyane bazaga kwasenga ariko ntabwo bikiba biragaragara ko imana yakwiyerekera n'ahantu hatangaje nubwo ngo ukigera hano uhita utangira kubona abantu bari kwivugiriza ingoma za ngarama harimo uriya mugore turimo turabona hari uriya ni umuturanyi wanyu bashobora kuba baturutse i Kigali baje kuhasura ariko birashoboka agira ikiganza kiryoshye muraturanye urabona muzi ni umuturanyi wanyu turaturanye agira urwagwa ruryoshye cyane avuka ari hakurya munsi yo kwanuza kwa Barugira yapfuye nawe tubwire tugusanze hano ku rutare rwa Ngarama tubwire amazina bakwita Ndacyesenga Robert tugusanze hano ku rutare rwa Ngarama waje mu biki naje kureba ubwiza nyaburanga waje kureba ubwiza nyaburanga bwa Ngarama nanjye banyita Jean Pierre Fastapi abadukurikiye barabizi dukorera urubuga Fastapi Vlogs kuri YouTube iyo wanditseho ni kubyo hanyuma tubatembereza ahantu hari hose nyaburanga ubu twitwaje hano ku rutare rwa Ngarama tugusanze hano ku rutare rwa Ngarama ese uvuka inaha aya ni urukantu bita mu murenge wa Kageyo mu murenge wa Kageyo ni ahagana he mu karere ka Gatsibo ni hano ubundi mu karere ka Gatsibo hano hantu hageze bwa kangahe ubu ni ubwa kabiri uhageze ariko ibyo ari byo byose ubwa mbere uhagera hari ibintu byagutangaje mbe uhabonye gute ikintu cyanangaje ni ukuntu iriya ngoma nari ifite nk'amatsiko kugira ngo umenye nk'umuntu wavumbuye rino banga ryo kugira ngo ukubiteho wumve ingoma bivuge ubona niyo matsiko nari ifite ariko niyo matsiko wari ufite ariko warayabonye hanyuma nawe ndabona abantu bose baba bishimye hano Ngarama ariko ubundi akazina kanjye baza abantu bose bakunda kamera uturukantu bita kintu mu murenge wa Kageyo ni ukuvuga ngo waza akaza avuga ngo Kabira wahita umubona abaza ashaka kugutembera no ku rutare rwa Ngarama uza wabatembereza nacyo cyane rwose nawe urakoze cyane ariko uyu mugabo rero ashobora kuba yizihiwe hanyuma guys murabizi ntabwo nkunda kwizinimba mu magambo reka kino kiganiro mbe nyisubikire hano hanyuma ibintu biri kubera hano rero n'ukuntu aza gusubira ikiganiro murakoze abaradukurikiye mwese
atarakora subscribe mwakora subscribe tukazanya natubereka n'ibintu bitandukanye ubu ngo utinda mu Rwanda ndetse niba hari ibindi byose wifuza kureba wajya kuri YouTube channel yacu ni fast vlogs kandi n'ubwo bidaje natandukanye gusa guest turabako